Duherukana Gatsimbanye atifuza amafaranga yavuye mu maboko y'abo mu nkambi, hari nyuma yo guhahirana n'umugore we. Kurikira uyu mukino. Oya, kugira ngo tuyahane materi bitarabuye, reka tuyazingazinge, sibyo se? Koko se? Ahubwo se turamubwira ngo iki? Turamubwira tuti urumva animate, turashaka udufasha ukadukorera akadiru. Fasha ngo akadiru? Hakuzi ko nta kigenda cyawe wana. Ahubwo turamubwira ngo animate, dufite ikibazo dushaka ko udufasha. Uri kumva? Hari amafaranga dufite dushaka kuyatubikira. Reka atubikira se turaba tumubikije? Tubivuge ko dushaka ko twamuhemba akatukurira tutuboro mu biro bya diregiteri. Oya sha mwana gaku, reka nkwereke. Turamubwira ko hari igikarito bafashe kandi kiri mu biro bya diregiteri. Turamubwira ko turamuha amafaranga akakidukuriramo. Aho tugende rero ubwo niwo bivuga. Inde? None se ubundi tumubwira ko urumogi ruri kwa Hedi? Soronga we, ndakumva papa. Icyo nashaka kubabwira rero umwiki wawe Mbabazi, nuko nababajwe cyane nawe Mbabazi, nuko waranze kutwumva ukaba ukomeje gukururana abana mwene Gatsimbanye. Ariko se ubundi we papa Sabi, kuba turi mu nzu ibinyambura uburenganzira bwo gukundana n'uwo nshaka koko? Mva mbese uranyumvira papiya? Njye nka nyokorome sinshaka gukomeza gukundana n'inzigo. Ese ubundi reka nkubaze, urinda gukundana n'iriya mbwa yo kwa Gatsimbanye wabuze abandi bagabo beza bakundana nabo kandi bafite amafaranga? Erega muyombo ubwiza bwahabana ni umutima we. Rwose sinshingira ku nzangano mushaka kumbibamo rwose. Mbaba ceceka vuba ntasoni. Niba utwubaha ugomba kurekana n'iriya mbwe nk'urumogi. Ibaze mumenye ko ibyo mubiba muri twe bato bidashobora kuzatuma tubaho mu mahoro, kandi mu gihe kiri imbere twazajya tugenda mu rwangano mwahanze gute kandi mubona. Njye songa ngo karabiye mu maso ya papa Yasi. Ndikubwiye bwa nyuma, niba uterekanye na iriya mbwa ngo ni habana, uzaba ureba ibizakubaho. Sabi, nishimiye ko wemeye ko tubonana ukaza mu kigo, kandi mbona unarwaye. Nitwa Bijuru, nijye ukuriye club y'amahoro, kandi felicitation kuba ari wowe watsinze amarushanwa yo gusiganwa ku magare. Abijuru akoze cyane sha. Buriya rero nashakaga kuza tukabonanira mu nkambi kuko ubundi nje mvuye mu myitozo. Urabizi ko kwinjira mu nkambi kuri ubu ku muntu utari wo mu nkambi bitoroshye. Ndabizi sha. Uranabizi ko bamwe bo mu nkambi ya Rwejuru n'abandi bo muri Ruhiza bafitanye ubushyamirane bw'urwango rukabije. Nagutumiye aha rero ngo wifatanye na club yacu mu gikorwa turi gutegura cy'amarushanwa yo kwiruka. Yo mbega igitekerezo cyiza sha Abiju, nta cyatuma ntabafasha muri icyo gikorwa rwose, kuko nanjye ndi mubo urwo rwango rubangamiye cyane. Nubwo ndwaye navuze kanze tubivugeho tubyigeho kugira ngo dushake umuti w'icyo kibazo sha. Yo urakoze cyane Sabi. Turifuza ko wadufasha rero ukabyumvisha abantu bo mu nkambi bakaza ari benshi, kuko wowe bakumva kubw'iriya ntsinzi wabonye. Yo sha Abiju, wigira ikibazo rwose, ibyo ni ibintu ngiye gutangira gukora, ahubwo ndabafasha no gushaka abaterankunga b'icyo gikorwa. Reka nkwerekereho amagambo twateganyije tuzajya dushyira ku mihanda aho abasiganwa bazajya baca. Habana sheri, wari uzi ko muyomba yari yanatumiye Papiyasi? Banutse baranuka barambwira ngo nzumvire jeri, ngo niba nashaka kukureka ngo kandi papa wawe ngo bafitanye inzigo. Karame, ikintu kimbabaza cyane nuko ibibazo byose bije ndi mu bibazo by'ubukene. Ariko nubwo nasigara ncuruza inshinge na bombo, ntabwo nzacika intege, kereka nubumvira, naho ubundi nta kizabitubuza. Ariko ubwo ibyo rigucitse gute sheri ngo mbumvira? Sha kereka ahubwo wowe niwumvira papa wawe. Ntabwo bibaho. Gusa uzajya uhora uzirikana ko ngukunda rwahebuje. Sheri ndabibona. Arewe inda iragira ite muri butike haba? Yewe tata we. Yesu. Ubu singufashe. Urababeshyera ta. Yesu. Niki? Papa, ubwo sheri wanjye niwe wita indaya? Aragashiragurika. Nta no kumusuhuza. Musuhuza. Uramfashe, umfashe ngira nti. Ubu mbonye icyatumye butike yacu ihomba. Papa ugatinya ukantukira sheri koko. Nta kimbabaje nk'ukuntu bakuroza ururindagiro. Ukamupfiriye ubusa. Bega bakomewe. Are nona iyi ndaya ni isohoka vuba. Cyangwa se nkwereke wiki sheri wisohoka. Wisohoka humura ndacyo nkora. Sheri humura. Humura karanyabagereza kirukanka hagarara nkwereke. Zagaruka. Gaku numva mfite ubwoba bwo kumubwira ya magambo. Oya ariko umenye ko kubivuga neza ari wo mukiro wacu. Ahubwo se turinjiramo cyangwa ubivugire mu idirishya kamambaye mbaye. Winsunika ahubwo reka mbanze nihanagura ibyuya byo mu ntoki. Wagiye imbere se injira rero. Dore arahagurutse we. Arahagurutse. Niko basha murakora icyaha ku muryango. Mbege. Karame. Animate. Ko mbabaza ntimunsubize Gaku bimeze bite? Nyine twari tuje nyine ngo tuze hanyuma muze hanyuma tuze. Uyu muzingo w'amafaranga se uvuye he? Niko basha ko mutavuga? Vuga mbege. None se nyine twari niko Gaku aya mafaranga mwayakuye he? Urumva twari tuje ngo tu amafaranga Kamukanwa se niko mbege. Bumvira aya mafaranga yavuye. Murambwira sha. Kakugera imbere. Niko mbege. Murambwira. Ndamaze nimbangatutse. Ahubwo kagize Imana simbangatimba mu rushyi. Ariko ubu ntugira n'isoni ngo utinye uzakubera umukazana koko Gatsimba. Ngewe nshingiro mu mpunzi. Ujya uratuka nta n'isoni koko. Sha amaze igenera kurongo ariko nawe ntabwo nzi. Koko mana. Ahubwo iyo batindiganya gato ngo urebe ibyo nkorera muri rabute. Bari gukora iki se? Yaje we. Yo kibeshya kakareba. Reka nkubwire kuriya ni ukwisuzugura imbere y'abana byongeye imbere y'umukobwa umuhungu wawe atereta. Njyewe Gatsimbanye nta mitereto nkeneye hagati y'abana na kariya gakobwa ko mu nkambi. Njye ntabwo nyikeneye rwose. Ubundi nahemukiwe n'uwashyize iriya nkambi hafi ya Ruhiza. Niwe wankozeho. Nyamara Gatsimba ni ukuri ukwiye guha abandi amahoro ukareka kwigira. Kane usabye kudakomeza kunyurira cyangwa nawe ntusekurikiza abanzanywa umuti. Ugira gute Gatsimba? Ubundi ibibazo byose mfite niba nkomoko yabyo. Imirima yanjye ngo yose cyamunara. Cyamunara rwose gushaka kunkubita. Mbiswa. Irwejuru na Ruhiza. Gatsimbanye ntiyumva ko ari ikosa kuba yaratutse ushobora kumubera umukazana. Umuhungu we natamureka se bizaba byoroshye. Mbegeti na Gakurani Matera bafatanya amafaranga. Baravuga ko bayakuye he? Naho ubutaha. Iki gice mumaze kumva cyanditswe na Bisangwa Nganji Benjamin. Abakecuru n'abasaza.